Bwana asifiwe sana. Kandi mwije.
neza ndetse akamenya no kwandika kuko muri ico gihe bigaga. Yashatse mu mwaka w'1962 ashakana no witwa Sifa Nyakaninda, babyaranye abana 13, abahungu 8 n'abakobwa 5. Muri abo bana hariho 7 bamubanjirije, abahungu 5 n'abakobwa 2. Ubu abakiriho n'abana 6, abakobwa 3 n'abahungu 3. Abamukomokaho bose n'abantu abamukomoka donc abuzukuru n'abuzukuruza bose n'abantu 64. Ubuzima bwa Kristo. Umubyeyi wacu Eliya yemeye mu mwaka w'1960, ico gihe yemeye Imana, arakomeza mu buzima bwe bwa Kristo kugeza uyu munsi. Kuva yemeye yakomeje kuba umukristo kugeza none. Ibyakoze mu murimo wa Kristo nkuko bayivuze, yari umukristo wo mu itorero, ukora inshingano, utanga igice c'10, akaba umunyamasengesho, akaba umuririmbyi mu ndirimbo z'agakiza, indirimbo za wokovu ndetse n'indirimbo zo gushimisha. Ikindi muri abo murimo wa Kristo yakoze imirimo myinshi, asengera abarwayi, yitanga ndetse akaba umunyabyishimo byinshi cyane mu materaniro, yakundaga no gutanga haleluya kuko babivuze. Imirimo yakoreye igihugu cye habaye mu mwaka w'1964, igihe abanyamurenge bari mu bihe nk'ibi turimo. Ico gihe nawe yarahagurutse mu bandi basore bakora ico bitaga kigiriye, cyangwa ni nka twirwaneho muri kino gihe cya none. Muzehe nawe yaratabaye mu bandi, arengera ubuzima bw'abantu kugeza abanyamurenge babayeho. Mu by'ukuri ibyo yarabikoze, tukaba tubimushimira cyane. Tukiri muri ibyo byo gukorera igihugu, ikindi barangije abantu bahungutse, abantu bariciye umuhana bamubwira icyizere, ababera umuyobozi, kuko nta bantu babagaho badafite umuyobozi. Barareba bati Eliya kure kutubera umuyobozi, arabatwara muri ico gihe, aca imanza kuko byari bisabwa, akunga abantu bafitanye ibibazo. Eliya abaturanye nabo nabe barayimushimira cyane. Ikindi tukiri muri byakoze si ico gusa, yabaye nk'umutabazi cyangwa Croix Rouge twavuga muri giro gihe. Yagerageje cyane kubera ubuvuzi bwari buke, yabyazaga abantu, akarwana ku buzima kuko ubuvuzi bwari inyuma cyane, ariko akagira iyo mpano. Mu by'ukuri yaritanze cyane kugeza n'igihe byakomerejeho, ndetse bakamwiyambaza nk'igihe tuvuge cy'inka, nanone akabikora. Yabikoranye neza n'umwete mwinshi, yitanga ndetse atanahembwa. Kuri ibyo Eliya ababanye nawe baramushimira kuri ico gikorwa yakoreye abantu. Ikindi abantu babanye nawe bamwibukiraho, Eliya yakoreye n'umuryango we wa hagufi, famiye avukamo. Eliya yashumushe kimwe n'abandi, yitabaga ibirori kimwe. Narivuze ko yakoreye umuryango wavukamo, uko ashoboye ntiyagandaga, cyabaga igitoro cy'umuryango, cyabaga gushumbusha n'ibindi bikorwa muzi twese duhuriyeho. Eliya baramushima cyane kuko yabaye intangarugero, akangurira n'abantu, ndetse habaye ukenewe gusumbushwa. Eliya yabaga uwa mbere kubwira abantu ati habaye kana karakenye cyangwa arashonje, tugira ico dukora. Mibanire n'abandi mu muhana yaratuyemo, Eliya ngo yari ibyishimo z'abaturanyi, bifuzaga kubana nawe ndetse ngo bakabyishimira cyane. Yirindaga kugira ngo hatagira impamvu
nimwe ari we iturukaho, kwirinda kubana kugira uwo yasitaza ngo akigengesera cyane, ndetse akaba yakwemera kurenganywa aho kuvuga ngo abe intandaro y'ikibazo cy'undi muntu w'umuhana. Ikindi yicishaga bugufi ndetse agakundwa n'abaturanyi. Turangiza uko yarwaye, Eliya yabayeho mu myaka yose nta ndwara agira. Ejo bundi igihugu gisenyutse arahunga kuko abandi bahungira mu gihugu cy'u Burundi. Mu myaka 2 iri inyuma ishize nibwo yarwaye, bamugirije ku bitaro bamusangamo diabete. Umuryango uramuvuza uko warushoboye, abana n'ubwo burwayi. Mwiyinga rimwe rikurikiramo iri ngiri yitavye mu Imana, arongera ararwara, bamujana ku bitaro. Abaganga baragerageza, ariko kubera kuko ntawugarura umunsi, Eliya aratabaruka. Rero umubyeyi wacu mu z'ukuri adusigiye irungu, ariko nanone dufite ishema yo kuba twaravutse mu muryango Eliya yabayemo. Abawe bazahora bakwibuka, nawe iherezo ryiza warigezemo, Imana ibaha umugisha. Kuri ubwo rero reka duhaguruke tumutekereze, twibuke muri tumwe. Murakoze cyane. Pura n'ikibazo abantu bose barabimenye kandi barabyumvise, sinjenje nyine cyari kibayeho, twari benshi, ariko n'ukuri muzehe agihagararamwo neza. Turabyakira kuko ariko byari bigenze. Muzehe ankorera ikintu ntazibagirwa mu buzima kugeza umunsi naje bazaba bahagaze ku munsi wanje wa nyuma nk'uyu. Muzehe ankorera ikintu maze guhura n'ikibazo abantu bose batekerezaga kuko nari mpuye n'ikibazo abiwacu bataririya muri Byura, ngomba kugaruka muri Kivu. Muzehe ntiyanyaka umwana. Cyo ni ikintu namushimyemo ntazibagirwa kuva ubuzima bwaje bwose gifite bwo kwisi. Muzehe ntiyanyaka umwana ngo inzi imbokoboko, ngeri wacu ndi imbokoboko. Muzehe andekera umwana, aranshorera, aranzana, ngezi Iwacu, atita kuzabaye kuko yumvaga ko ikibazo cyose hari igihe ikibazo kiba ku muntu, zenda wa muryango wari urimo ukumva kuko ushobora kuba wabigizemo uruhare, ariko ampa umwana, aranshorera, turashikana Iwacu, turabana nawe. Imyaka yose bari basigaye muri Byura, aravuga ati sinkwaka umwana, ti kuko umwana wenyine azataha ari mukuru, tazayoba inzira, ntazayoba iwabo, atariko sinokwaka umwana. Umwana araza aricara Iwacu kugeza avuye muri Byura ngo aze kumwaka. Uwari papa yari agihari, aramubwira ngo nareka azajana umwana yuko atakiriho. Umwana yaje gutaha wenyine ari mukuru. N'ubu ngubu ndagira ngo Museveni yarakimbaza uko bavukana iwabo, uko bagenda bakurikirana iwabo, uko bavukana base wabo na basekuru. Nukuri icyo kintu sinareka kugishima mu Imana kuko muzehe yankoreye ibintu tazibagirwa. Imana ishimwe. Ikindi nshima mu Imana, ndashima Imana kubwa Sebanyana kuba ari hano. Nukuri iki ni igikorwa gikomeye, iki ni igikorwa yadukoreye. Byendi yaza kugikora akibagirwa ntibambwire kuko cyabaye, nubwo umuntu aba yabibonye kuri telefone. Zenda nyine nari kuvuga ati nuko ntakiba muri uru rugo, ariko ndamushimira, Imana imufashe. Reka ngaruke ku buzima bwa gikristo bavuze. Muzehe uriya musaza wavuze ngo
ngo abakirisitu bari ubu nukuri muzehe yari umukirisitu utavangiye udafunguye mugani wababivuze muzehe ntiyagiraga uburyarya ikintu yakubonagaho yarakikubwiraga muzehe twazaga tuja gusohoka kuko twazaga dushaka nyine tukabanza tukaguma mwabama bukwe twaje gusohoka ngiye kuryama akambwira ngo nimbanze ndeke dusenge kuko nshobora kugera mu wanje ngo karyama ndasenze muzehe yari umukirisitu pe hari igihe duhamye umuntu atakiriho ariko muzehe azwi n'abantu benshi vyenda n'abatari no muryango wabo muzehe yari umukirisitu ico kintu ndakimushimira mw'Imana kuko yagikoze igihe ciwe Imana ishimwe ikindi nshima mw'Imana ndashima Imana nubwo atabonetse ahangaha umunsi w'ibirori bya Museveni ariko akaba arangije Museveni yarubatse na ubu ngubu afite umwana Imana ishimwe nubwo ataragifite ubwenge ariko yarabibwirwaga nubwo atabonetse hano akumva bamwerekana amafoto akabibona abona kuko Museveni yubatse Imana ishimwe muzehe titwamuvuga tumurangize muzehe mwifurije iruhuko ry'abera n'umuzuko mwiza arakoze cyane reka nsabe inda Yesu ashimwe ntabwo ndi butinde kuko njewe ntabwo nabanye nabo cyane ntabwo kuva ngeze muri uru rugo ntabwo twigeze tubana ndashima Imana kuko tugejeje kuri uyu munsi duhumeka umwuka w'abazima abangana gutya ikindi nshimiraho Imana ndashima Imana kuko muzehe yatabarutse ari umukirisitu ntabwo muzi cyane jewe ariko naramubonye ntabwo twabanye ariko nyine twari abaturanyi ndashima Imana kuko nagiye numva ubuhamya bwiwe bwinshi numva ko yakoreye Imana cyane rero Imana ishimwe kuko yarangije ari umukirisitu ikintu kitubabaza cyane abana banje bakeza bicara bakambwira ngo mama nituva muri Amerika tuzagenda gusura ngo sokuru na kaka rero ntabwo bigeze bamubona ariko ni ko Imana yabishatse ubundi kandi reka dushimira abantu turashimira abantu badutabaye turashimira itorero ryacu baratwitabiriye twagiye gukingura mu gitondo nukuri ntibyari byoroshe ariko twakinguye kera bamwe bageze ku muryango turabashimira cyane abanyetorero mwatubaye hafi turashimira abasinzira bose muri rusange abadusuye bose Imana yo mu ijuru isabaho umugisha ndashimira ababwari baratwitabiriye baraje bose ntabwo bakeza bava mu rugo nukuri Imana yo mu ijuru izabibahembere nubwo bakoze inshingano zabo ariko Imana izabibahembere ndashimira abaturanyi bacu bose muri rusange mwagize neza baradufashije muri byinshi ibyo tutari gushobora twebwe barabidufashije Imana yo mu ijuru ibahe umugisha okay barakoze cyane sorry sinza gutinda cyane ko turibuka muzehe kuko mwabyumvishije ndi umwana wa gatandatu mu bahari nije wari umuherezi c'est-à-dire imfura ya data twari tuzi ko tubana uyu munsi kandi ngashike ku kibuga cy'indege Bujumbura ntibamwemerera kwaza c'est-à-dire ubu nyine ni hakicitura Kigali urumva aragera hano saa moya z'ijoro ibyo bintu byandiye cyane bizankoza ahantu ariko yarushe akampamagara ku telefone akambwira ngo se nguko nta buryo twavugira umuryango ngo dusize ngo ikiriyo nkamubwira ati abantu deja tukirimo nta buryo bishobora kugenda ariko turashimiye Imana ko byagenze gutya aje gushingura papa n'abana be
ariko dore ntitubanye, ariko turabishimiye Imana nazo burya nta kiba gitera mu mugambi w'Imana. Ariko namwe mwaje ni amahoro kandi turabishimiye Imana cyane. Rero papa yaruhutse simuvugaho cyane, jewe umwana we gatandatu mutoya, imfura ya data umudandi wari kuza, nawe ni umusaza afite abuzukuru 16 wenyine. Uwo ni imfura ya data. Data yakoze neza mu gihe ciwe, yarabuzaye ntako atagize. C'est-à-dire sinufata umwanya ngo nama mvuga sinubimara, ndagerageza gusa gatoya ngende nkonjoraho gusa kandi simbatindira. Kuko mubizi nyine data yaraje 2015 ashiki Burundi, azari muzima avuye ruguru, atangira kurwara ngo habe ejo bundi bigenda ukundi, basa n'abamutemwa diabete, aragenda aritaba. Ariko yatureze neza nk'abana biwe. Turabishimiye Imana kuko twese asize turabagabo, kandi asize na Museveni nawe yubatse kuko mama yabivuze. Ibyo turabishimiye Imana, ntaco rero atakoze mu gihe ciwe, Imana imwakire mu bayo. Data yari umukozi w'Imana kuko mwabyumvishije. Papa yari umuntu udasanzwe mu buzima busanzwe, yakundaga gusenga, agasenga akagira impano. Ariko urashobora kugira impano ariko ntuba umukristo. Data yari umukristo ankora umunyempano, kandi byose bikajana. Impano za data cyane cyane izo nagiye mubonamo, yakundaga abantu, yakundaga gusengera abarwayi. Hari umuntu naye nahamagaye wikitengera ngo aze, sinzi ko yaje, naje simuzi, ngo aze gutanga ubuhamya byo papa yakoze ku buzima bwe. Nimba yaje nyabona bamuha umwanya avuge. Uwo ni umuhungu mu Jombo, naje simuzi. Uwo ni umwe muri bamwe data yasengeye, yize imyaka 3 arisha kuko kuhene kuko kw'intama. Data aragenda agiye mu Minembwe ngo ashike mwishenge mu Jombo, araharara. Ngo habe nijoro papa ngo yumva umuntu aramubwiye ngo hano ngo hariho umwana ubabaye, ngo kandi ngo afite amabuye 2 mu nda. Uwo bari kumwe aramubwira ariko ntizakumvikana, ati iri joro hari umuntu ufite ibuye, ati hariho umuntu muri uyu muhana. Ngo amudekrive asanga ni wa muhungu. Papa aramusengera. Uwo ni umugabo afite abana 3, twavuganye ku telefone, arahangaha Igitengera. Turabishimiye Imana cyane. Papa mu gusenga ko kandi kantu inza nibuka ubuntu waje Iwacu rimwe na rimwe ku ishuri, ngo shike nsanga hariho umuntu urwaye amapepe Iwacu, ngo shike afata Bibiliya ya papa arayirya. Ngo amare kurya Bibiliya ya papa, kandi Bibiliya yarayikundaga, yayijanye tuja muri byo barayijanye, arayigarukana. Ngo amare uwo muntu arayirya, kandi ariko ayirya kubera amapepe. Noneho muzehe asa n'urakaye, barambwira ati nyabona garuka usengere umurwayi. Ngo ari amajambo yose yariye ngo nadakira agenda apfe. Nuko tiyagize kangahe wa muntu papa yamayivumbura, ariko muri bya bivumbu byiwe havamwe gukira kwa wa muntu, kandi akira atamusengeye kubera ya Bibiliya yiwe yariye. Papa yari umwana mwiza cyane, umuntu w'umunyamahoro cyane. Papa yakundaga kuririmba cyane. Hari indirimbo narakongera ngo abantu b'Iwacu mu Ruwarati baramwiririmbira, yageze aririmba indirimbo ivuga ngo iyo agiye gusengera umurwayi, yageze aririmba indirimbo ivuga ngo waliaminia jina lake watapata nguvu kuwa washindaji. Iyo ndirimbo niyo yari irefure yiwe, yagera gutya ati iyo ndirimbo. Papa yari umukozi w'Imana kandi agiye nta kibazo asize. Ikindi papa tumwibukiraho, papa yaradusengeraga mu rugo, yamara kudusengera agatangirira kuri mudandi, akanyekaho, yamara akaja kubuzukuru atuvuga mu mazina, akavuga ngo mana ngurebe se banyana, ngurebe mudandi, akamagenda dutondagura twese. Hakaba hari umwana umwe umuzukuru wiwe umukobwa wa mudandi wa 3, nabonye na nyirakuru hariya, ntiyabaga Iwacu, nyirakuru yari yaramujanye. None uwo mwana akamwibagirwa kubera nyine atakuri Iwacu. Yarangiza ngo mana ngo ubuzukuru yaje kumugeraho
ngo senga urya wundi ngo ni wowe wajanye na nyirakuru nawe ngo Mana ngo ukomeze ngo mugirire neza. Icyo kintu ndakimushimira cyane. Hari imbaraga ziba mu gusengera abana ubavuga mu mazina. Icyo kintu papa yarakidukoreye cyane. Ndangije rero nshimira abantu. Mu by'ukuri sebanya nangize imyaka myinshi hano muri Kenya, mpagize imyaka 12. Muri iyo myaka 12 hari imiryango mbarizwamo. Hari umuryango wacu wasinzira, hakaba umuryango wa Elshadai ndimo uyu nguyu mu rusengero, hakaba n'umuryango wa Gisubizo nawe n'umuryango nisangamo, hakaba n'undi muryango nawe twese duhuriyemo w'umuhanano. C'est-à-dire nari nzi ko urupfu rwa papa nari kumvuga tese papa yopfu nyine isuko hari umuntu uzi hano. Icyo kintu kiragenda kirankwaza kaza nagenda nkumva sinzi ingene meze muri nje papa yitavye Imana, hari umuntu uzansura, hari umuntu uzi. Ariko mu by'ukuri nshimiye ubwoko bwacu muri abantu beza cyane. Utabashimira nawe nuko nyine atabazi ibyiza byanyu, ariko ubizi ntiyoreka kubashimira. Kuva iziriya tariki 9 nijoro papa yitavye Imana saa 5:30 z'ijoro, ari saa 6:30 hano Iwacu. Abantu muri iryo joro bahise baza turararana kugeza uyu munsi. Mwabantu b'Imana mwe, Imana baho mugisha cyane. Itorero Imana baho mugisha, turabashimiye. Mwakoze ibintu bidukora mu mutima. Kandi ikindi mvuga mu buzima busanzwe hano sinzi ko gapita ari hano ku rubuga sinza nganda gukora. Mu muryango hano hariho ba president wa sinza nganda gukora. Habe no muri famille restaurant hano president ari hano sinza nganda gukora. No mwikanisa hano pasteur nguyu hano sinza nganda gukora. Rero iki kintu cyanyeretse ko iyo ukoze mu bandi burya uzugira ngo kuratanga wenyine abandi ntabayibona. Nabonye kuko ibyo nza nkora ari mu karere, ari mu basinzira, ari mu ikanisa, ni ibingibi mwanyituye. Imana ibaho mugisha abantu b'Imana. Ndashimira Gisubizo cyane nka famille yanje nabo bambaye hafi. Ikindi ishimira madame wanje kuva papa yitavye Imana. Mu busanzwe ndo umuntu ugira ama emotion menshi, ariko nyine akomeza kumvumuriza ati nihangane. Hariho abantu benshi nari nzi ko papa nitaba Imana bangiraho, ariko kugeza n'ubundi baraza yeme. Ariko nyine abantu n'abantu nibo nari nzi ko nibumva ko papa yitavye Imana baramabiruka bangereho, ariko ntibaraza nuko. Ariko abantu nyine n'abantu ndashimira abantu tuva hamwe, abantu b'iwacu muri Bzura. Papa yabaye henshi muri Bzura, ndabashimiye. Mu muhane wacu mu Rubarati ndabashimiye. Imana baho mugisha cyane. Shimiye kwa data bukwe nabo baradutabaye, Imana baho mugisha. Kwa bamuyomba naho baradutabaye, Imana baho mugisha. Kwa bamuyomba ni naho kandi base uko Museveni aribo bamanyana yacu, Imana baho mugisha cyane, mwaradutabaye abavyeyi. Umuntu wese wagize icyo akora hano famille yacu rero Imana baho mugisha cyane. Ndashimira rero Museveni ko yakomeye, Imana imuhumugisha. Njewe kugenda gushingura papa ntaco zamubwiye, nari nzi ko ngenda ngo mari ntizashoboka, ariko nagize ikibazo cya Museveni aheruka papa kera, ndavuga ngo Imana ikintu Museveni nzira agende arebe papa. Rero ndagushimiye papa ko wakomeye, kandi niko bimeze. Urupfu rwa papa kabisa ni sawa. Imana imukomeze imuheruko ridashira, aryamanye n'izindi ntwari zo kwizera. Papa n'umukozi w'Imana. Niyinga ku minsi 8 ndi hano niho nanje sinza nerekwa, ariko nari umutima warabimbwiye. Umutima urambwiye ngo ati ukubigenze gutya, ati kuri yusezeye papa wawe ngo habe kuwa mbere nyine biragenda uko. Imana rero imuhe iruko ridashira. Mwabantu ndabashimiye cyane, uho mugisha mwabantu mwe. Sinzi ko muhaye mu nyumva
ko muranyumva Imana ibaha umugisha ni ukuri nciye bugufi ku bwanyu mubarikiwe sana papa rero tumwifurije iruhuko ridashira twikirize Bwana Yesu asifiwe sana biza bigorana mukiriyo kuvuga ngo Bwana asifiwe ariko kandi byari bikwiriye kuko umubyeyi yabivuze kananje ntangire mbashimira ndabimiye mwese akunda kunseka ngo sinza ndira ngo ngazabona ntaco ndiza ariko twageze hano imbari gisubizo yaririmbye ngo mbe gihuriro numva ndarize numva ngiye nko kurira numva ngize ikiniga kandi ku bwa muzehe sinababaye kuko yapfuye kuko byari ibyishimo kuko yoruhuka yarababaye ku bw'umubiri nza nibuka yakazahamagara cyane ba muzehe hanze ngo banshingire kugira ngo azabe mu bukwe bwanje ntiyahaba kubera ubusaza no kugwara ariko maze gushaka ndabahamagara kuri telefone birantangaza kumuvugisha ariko ntamenye kavugisha umuntu akandeba gusa ariko nta kuri video ariko ntavuge ntanamenye n'uwo babavugana tuvugana na mukecuru hari wavugana na madamu nico cambabaje narinzi wenda kuko mukiriyoce nzaje kumushingura ariko tugeze gushaka ibyangombwa biranga numva umutima urababaye kuko nakuze nta muzengira taramushinguye nkumva ishema ryanje ariko nzashingura sokuru sawa arakoze nawe reka ngaba gusa siba bashikibe abane nabashikibe gusa ntabamushenge baba hano badihora ko mwicaye mwariribuye mu bitira cyangwa mu banyabyinshi tubwire tuzobimenye turashima Imana cyane dufite ibyishimo byinshi cyane mu mitima yacu hari ikintu abantu baza bakunda kuvuga mu kiriyo ngo ntabwo byoroshe ngo kuvuga kuri uyu munsi ngo biza bigora uyu munsi gusa wenda bigoye kubera gutandukana ariko biroroshe kuvuga amateka ya Eliya cyangwa se guhagarara ku munsi we wo kumwibuka naho kumushingura baramushinguye ni byiza cyane ko tumva imitima yacu inezerewe ndashima Imana kuko twavukanye na Eliya titwabanye cyane ariko ndamuzi twarabonanye igihe gito bavuye mu rubarati bari kujya i Bujumbura ariko ubuhamya bwiwe burivuze mu bantu bose abashoboye kubana nawe abamuzi ubuhamya bwiwe burivuze tugira umuco si mubi ni mwiza wo kuvuga ngo umubyeyi ngo yakundaga abana be cyane ngo yagiraga isuku nyinshi ariko we ntabwo ari uko gusa nta mubyeyi utokunda abana biwe keretse
ari uwundi mutima winjiyemo utari uw'umuntu. Ndashima Imana kuko Eliya abantu bose bamukundaga bitewe n'ibyamuvagamo, bitewe n'imibanire y'abanaga n'abantu bose. Iyi ndirimbo Sebanyana yavuze nari nzi ko nije wivuga. Hari musaza wacu ngo ni Gatutsi abi Burundi, yaratubwiye umunsi umwe yarwaye turi i Rwanda Kicukiro, aratubwira ngo kanumva yashushiwe ngo ariko ntayumva ari malariya, ngo niba ari amapepo ari mukuza, uwo muhaye Eliya ngo aririmbe indirimbo Sebanyana yavuze. Ni ukubera ko ariyo yari amateka ye, yari umukristo. Hari umuntu wambwiye wababanye nawe muri Byura ngiye kuza, arambwira ngo nidushika ngo dutange zaharura nka 20 ngo vyibura, ngo kuko ngo nico cari kimuranga, ngo bajyaga bavuga ngo wa mugabo ngo uze utanga haleluya cyane. Rero turashima Imana kuko ubuzima bwiwe, ubuzima yahawe, urugendo rwo muri isi yarikoze neza. Hari umuntu wasenze aravuga ngo ubuzima ngo yitwaye neza muri isi. Turashima Imana kuko yitwaye neza muri isi. Imana izadufashe kugira ngo natwe tuzagire urugendo nkurwe cyangwa tuzarangize nkawe. Imana yacu ishimwe. Ndashimira abantu ba hano, ndashima Imana cyane kuva batubwiye ko yitavye Imana nyene. Twaza tugira ubwoba bwa Museveni, Sebanyana twaza tubona akomeye, ariko ndashima Imana kuko twageze hano dusanga afite umuryango wabugufi ndagira ngo kuturuta. Elshadai yewe na pasiteri uriya ni data wacu mu muryango, ariko agira imbuto nziza cyane, agira urukundo ku bantu. Bafashe Sebanyana baja muwe bagumamo, twabasanzemo tubasigamo, n'uyu munsi wa none twabasanzemo. Ndabashimiye byimazeyo. Ndashimira cyane by'umwihariko umugore we, umudamu we. Najyaga ngera hano jewe nije waza kugera hano mbere, kaja mu gikoni nkaja kuorganiza ibintu byose, ariko kuva yagera hano muri uyu muryango wacu sigaye nza ngasanga ibintu byose biri ku murongo, nkaba umunyecubahiro nkicara hasi. Sinareka kubigushimira mama dogo. Imana yo mu ijuru izaguhemba, uzukora imirimo yawe neza kandi myinshi. Igihe cyose uzazugira Igitaramo cyangwa ibindi birori tuzakwitaba. Turagukunda kandi turagushigikiye. Ndashimira abaturanyi ba Sebanyana nabasanzemwe, mbona ivyo ari byose Sebanyana na Nyanome babana neza. Data muri abana beza, titworeka kubitaba n'abantu ndibareka kubitaba kuko mubana neza. Twabibonye mufite urubanza kuko mu baturanyi mu mazu yabo niho twari turi kuva ikiriyo gitangiye kugeza uyu munsi wa none. Rero namwe ndabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Mwene data turamwifuriza umuzuko w'abera. Berera n'ibyari byahageze. Nari mvuze ngo nshimiye abantu, nshimiye pasiteri wacu. Pasiteri wacu ni umubyeyi mwiza. Igihe Pamudogo yampamagaye kuko twaza tuvugana n'abanyaburundi ku cyumweru nijoro, kandi ari saa sita pe, bambwira yuko yagiye mu bitaro, bakambwira yuko abaganga baba bamwitaho. Mu minota ndagira yarashitse nk'ibiri gusa arampamagara ngo baramubwiye nawe karangije. Ndasohoka hanze mvugana n'abandi, barambwira ngo yarangije. Sinababara, numva ndakomeye. Mvuganye na muzehe hanze nawe numva arakomeye. Nukuri ndashimira yuko umuryango wacu twarakomeye, habe no ku rubuga twese twaza dushima yuko muzehe aruhutse. Ngere kwa Pamudogo mu ijoro kuko narinzi wenda kuko abivuze ngo nije yarazi ko mfite ikibazo, habe naje ubwanje naza mbona yuko ari ugira ikibazo cyane. Sanga nawe arakomeye, turicara twumva indirimbo kuko narasohotse amaze kumpamagara. Ngiye nko kurira ndava ukundarira ninjire mu nzu n'umudama mbone ngo narize, nawe aramarira kuko nabagira intege nke zo kurira cyane. Ndavuga ngo namangisha ntabwo tubishimira Imana. Umwana yari yaryamye kare, kandi imba Pamudogo abyibuka icyo gihe ku cyumweru yabyibwiye. Naje nageze mu rugo ntararyama, mbwira umudamu ngo ndumva ashaka gusenga. Mfata telefone ndirikodinga, ndagirana nabohereje record ku rubuga, ndaririmba. Narimbye indirimbo icyo gihe twaza turimba ngo Yesu ngo yankunze ndaramumenya. Ndaririmba numva ndafashijwe.
hanyuma ndasenga ndavuga ngo Mana ukize muzehe kandi ntutuzi ukuzukiza uwo muruhura nubwo atokira ngo yongera abe muzima ariko kandi aruhutse yoba muzima. Nukuri ndabishimira yuko bwakeye twumva ihumure yuko twavuganaga n'akaka cyane arushe habe nawe nico cifuzo ciwe yaragiraga kuko muzehe byibuze Imana imbitamukijije imuruhure. Imana ishimwe yabikoze. Icyanyuma ndashimira famille zose z'abanyamurenge hano Kenya mwatubaye hafi. Nabajije mukecuru hano mama nambwa kubera ko nje sinabanye na sokuru cyane twagiye kuza ino nibwo yaje kudusura i Burundi mu nkambi none sokuru bwa hagera nko mu rukera tukumva arasenze cyo gihe twari tubana na muzehe ataraje hanze none agasenga tukumva karadusakuriza kubera ko twari cyo gihe twari turabana tutaramenya gusenga kumva karasakuza rimwe tukanamubwira twambwa ka sokuru kurasakuza ko kandi turabyuka tuje ku masomo uzugenda usengere muri saro ntukaze usengera ngo mu cyumba uzudusakuriza ariko yaragira impano yo gusenga cyane. Ndamubaza ese niki muzehe cyane yakundaga mbese ubuzima bw'icyamuranze arambwira ngo yakundaga abantu yabanaga n'abantu neza. Nukuri ndabishimira kuko ico ni impano natwe yadukurikije kuko habe na pamudogo hano habe natwe ndakeka tuza tubana n'abandi neza kuko nabonye n'abantu badusuye nuko umuntu azabana n'abandi neza ukabona n'abagusura kuko pamudogo abana n'abantu neza hano twese pe. Imana ishimwe yuko habe n'impano yo gusenga turayigira kandi icyo nshimira Imana nuko adusize turi abagabo turakomeye twese adusize twogera n'ahantu tugahamya ibyo yakoze natwe tukabikora kandi tuzabikora ibyo atakoze kuko adusize turi abagabo. Ndabashimiye cyane ndashimira abamama batetse mu gikoni kuwa mbere kugeza uyu munsi kubera ko twe ntitwari kubishobora ari mama Itani nanike nashanga ntibari gushobora guteka. Imana ibaho umugisha bakiriye abashitsi niho naboneye ndagira n'aba hari rimwe umuntu azavuga umuntu nabi ariko wamubona aje kugufasha ukavuga ngo abantu bazavuga abantu nabi kandi bakabyirengagiza gusa. Nukuri yari abadamu bamwe nabonye muri iri torero baza guteka birirwayo kandi bafite impinja. Imana ibaho umugisha wenda ntibabivuze ariko bakoze akazi keza kubera ko si buri muntu wotanga umwanya we ngaze kwirirwa ateka. Urebe nk'umukecuru muka pasteri nk'umukecuru ngana kuriya ngo karaza kwirirwa ateka n'abandi bagore bagasiga impinja ngo baje gutekera abantu. Imana ibaho umugisha cyane. Cyongeyeho ndifuriza muzehe iruko ridashira. Turakira kuko ariko byari bigenze muzehe ankorera ikintu utazibagirwa mu buzima kugeza umunsi naje bazaba bahagaze ku munsi wanje wa nyuma kuyu. Muzehe ankorera ikintu maze guhura n'ikibazo abantu bose batekerezaga kuko nari mvuye n'ikibazo abiwacu bataririye muri Zura ngomba kugaruka muri Kivu muzehe ndiyamya umwana. Cyo ni ikintu namushimyemo utazibagirwa kuva ubuzima bwanje kose gishyizeho ku isi. Muzehe ndiyamya umwana wizimo kaboko ngeri waturi kaboko. Muzehe andekera umwana aranshorera aransana ngeze iwacu atita kuzabaye kuko yumvaga ko ikibazo cyose hari ikibazo kiba ku muntu zenda wa muryango wari urimo ukumva kuko ushobora kuba wabigizemo uruhare ariko umwana aramushorera turashikana iwacu turabana nawe imyaka yose bari basigaye muri Zura. Aravuga ati sinkwaka umwana kuko umwana wenyine azataha ari mukuru tazayoba inzira tazayoba iwabo
atariko sinokwaka umwana araza aricara iwacu kugeza avuye muri byura ngo aze kumwaka uwari papa yari agihari aramubwira ngo nareka azaja n'umwana ariko atakiri umwana yaje gutaha wenyine ari mukuru n'ubu ngubu ndagira ngo Museveni yari akimbaza uko bavukana iwabo uko bagenda bavukirana iwabo uko bavukana base wabo na basekuru nukuri icyo kintu sinareka kugishima mu Imana kuko muzehe yankoreye ibintu tazibagirwa Imana ishimwe. Ikindi nshima mu Imana ndashima Imana kugaseranyana kuba ari hano nukuri iki ni igikorwa gikomeye iki ni igikorwa yatukoreye byari yaza kugikora akibagirwa ntibambwire kuko cyabaye nubwo umuntu aba yabibonye kuri telefone zenda nyine nari kuvuga ati nuko ntakiba muri uru rugo ariko ndagushimira Imana imufashe. Reka ngaruke ku buzima bwa gikristo bavuze muzehe uriya musaza wavuze ngo abakristo bari ubu ni ukuri muzehe yari umukristo utaganiriye udafunguye ngani wababivuze muzehe ntiyagiraga uburyarya ikintu yakubonagaho yarakikubwiraga muzehe twazaga tuja gusohoka kuko twazaga dushaka nyine tukabanza tukaguma amabamba abukwe twaje gusohoka ngiye kuryama akambwira ngo nimbanze ndeke dusenge kuko nshobora kugera mu wanje ngo karyama ndasenze muzehe yari umukristo hari igihe tuhamye umuntu atakiriho ariko muzehe azwi n'abantu benshi byenda n'abatari n'umuryango wabo muzehe yari umukristo icyo kintu ndakimushimira mu Imana kuko yagikoze igihe ciwe Imana ishimwe. Ikindi nshima mu Imana ndashima Imana nubwo atabonetse aha ngaha umunsi w'ibirori bya Museveni ariko akaba yarangije Museveni yarubatse nawe ubu ngubu afite umwana Imana ishimwe nubwo ataraho ariko rero nshimiye Imana kuko nanje bibaye ndi hano nkaba mbibayemo. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, haleluya. Njewe nka murumuna wiwe nta buhamya bwinshi mpaye mbona navuga mwaburangije, ariko icyo mfite gusa ni akababaro kuko mukuru wacu yadusize. Narebye mbona yaranduse imyaka 2 n'uwo muri 52 naje nkaba uwo muri 55 urumva turegeranye cyane. 42 rero nshimiye Imana cyane kuba hano. Twavuze ngo amateka ya muzehe siyo mvuga cyane, ariko ndavuga kuko twebwe dufite akababaro munabe. Njewe ndi kuwa 2 imbere yanje hari uwundi umwe gusa, hanyuma nanje nkaza kujaho. Ni nkatwe bakuru dusigaye mu muryango barumuna ba muzehe. Urumva natwe ko turagenda dufatira, turi hafi kuko nta bandi bari imbere yacu benshi. Rero muzehe igituma tuvuze ngo turababaye cyane nuko twari tumufiteho amateka menshi kandi meza, kandi twari dukeneye ko agomba kubanza kuguma kuyakora nyine kugira ngo agume aheshe ubwoko ishema. Nico gusa. Ariko rero Imana yamuhaye gahunda. Umugabo umwe aheruka kutwigisha aratubwira ngo Imana ngo yitumye umuntu mu isi ngo bimuhaye mission, ngo igihe mission yushize ngo zimutumiza akagenda. Rero akabagiye twebwe nk'abarumunabe tumva tubabaye, tumva nyine tutishimye, ariko kubera kandi kuko yaramaze iminsi arwaye ababaye,
no kuruhuka nako twamwifuriza ngo aruhuke kuko yari mu kibazo kigoye. Icya kabiri muzehe yagiraga ibintu nyine nka biriya muhaye muvuga byo gusenga. Ibyo nabyo twari dukeneye ngo aguma bikore, ariko nazo Imana yabimuhaye, nayo yagombye kuvuga ngo agende kuko umwanya wiwe warangiye, nawe ntitwamurwanya impaka. Ariko twe nk'abarumuna be turababaye, turumva dufite ishavu ryinshi, twifuza kubana nawe ariko ntibikunde. Ubundi muzehe twabanaga neza mu muryango, yitabiraga umuryango, yakoreraga umuryango neza ibintu byinshi kandi bikomeye, kandi tukifuza ngo agume nyine abe mu muryango akore, ariko ntiyotambutsa igihe ciwe ngo bikunde. Rero nkatwe barumuna biwe tukaba duvuze ngo Imana imwakire mu buruhukiro, kandi nyine natwe abasigaye igume dukomeze kugira ngo tuzabone ubundi muntu uzasigara mu cyimbo ciwe azaguma twihanganishe. Murakoze. aba nibo basaza b'umuryango. Natwe ni ugushima, wenda turavuga amagambo makeya abiri. Murakoze cyane. Naremze ati turashima natwe mu magambo makeya, kuko wenda uyu musaza ntitwari tumuzi cyane, ariko abo twari tuzi n'abana biwe bamuze nibo bari bamuzi nka nyirarume, ariko tubimenye ko yitabye Imana twabaye hafi y'abana be, tukaba tubishimira Imana cyane. Haleluya. Ikindi cyongeyeho turashima ko uyu ni umwishwa wacu, kuko nari mbabwiye twe turi batoya, turi abuzukuru be, ntitumuzi cyane, ariko amateka nk'uko muhamugenda muyumva ni amateka meza twese tugomba guhamya, natwe tukaba twobihamya kuko yari umusaza w'umukristo. Ikindi turashimira Imana kuko uyu musaza ko twagiye tuganira n'abana, ni umusaza wakundaga ba nyirarume cyane. Icyo kintu rwose twarakibajije, twumva ukuntu yagenda abana na ba nyirarume, akababa hafi, akabasura, akabafasha. Icyo kintu rwose turagitangira ubuhamya kuko yagikoze. Tukaba dukomeje rero umuryango, abana bari hano nka ba nyirarume, nubwo duhagaze nka ba nyirarume wenda batoya, ariko tukaba tubihanganisha ngo mukomere mwihangane. Umusaza rwose yakoze mu gihe ciwe kandi yakoze neza, kandi tuzamusanga. Abari hano tuzakomeza dufatikanye nka ba nyirarume, kandi tuzakomeza tubabe hafi, kandi tunababwira ngo mukomere kuko yari umusaza yarageze igihe cyo kwitabwaho, kandi mwumvisha nyine ko yari yararwaye. Bisa naho bifashe igihe, kandi bisa naho dufashe kugira ngo wenda abantu banamusabire kuko yaruhuka. Bivuga ngo ibyo yakoze yabikoze neza kandi yabikoze mu gihe cye, natwe tukaba dushimira Imana kuko yamucuye neza, ari umukristo, kandi n'umuryango ukaba warakomeye. Rero tukaba tuvuze ngo mwihangane mukomere, umusaza wacu tuzongera tumusanga, tukaba tumwifurije uruko ridashira. Murakoze cyane. Wanasifiwe. Yesu ashimwe cyane. Turashimye kuba ku munsi mukuru w'uyu musaza, umukwe wacu Binyomeko. Urumva babanye na basebukwe kere imirimba ya mbere ya Murere, isho yashatse umugore wiwe. Barabanye cyane, isho gihe twente twabaga hariya za Kamombo, ariko abacu babanye bakabavuga cyane. Ingabo ya Rukerana bakabavuga, barabanye babana neza, kandi ayo ni amahirwe azaba abantu bagira umugisha wo kuba mukristo. Ni umugisha. Uriya mugabo uwo nabonye ni Mahengeri, twabanaga hariya mu Rwanda, yaje kuvuga ubutumwa mu rusengero rwacu. Abo bagabo barabakristo cyane,
urumva ni umugisha udasanzwe kuba muvukana uko muvukana mwese mukaba abakristo ni umugisha habe n'aba mavudiko barabakristo cyane urumva iyo ni inzu yabo gusa bahawe uwo mugisha wo kuba abakristo tukaba dushimye kumva umuntu bamuhamya afu yari umukristo kandi twese uko niyo duhaye tujana n'ibyo byiringiro byacu tukaba dushimiye Imana cyane Imana ishimwe ikindi congeye twaba dushimye Imana yuko nubwo apfuye akaba asize umuryango adusigiye umuryango uyu munsi tuvuga ngo Binyomeko yapfuye arahari urumva dora abahungu biwe abo nabishwa bacu uwo ni umuryango wacu Imana ishimwe dushimiye Imana kandi namwe mukwiye kugira ishemaga kuko mufite banyakoroma ube kubareba nawe aba bose ni banyakoroma ko urabona ko muzobafana timuzobafana turi kumwe tuzofatanya mu bibazo byose mu byiza no mu bibi turi kumwe rwose kandi nyoki yavuka ni heza muzose mugaruke ese nta bandi murajana murabafite uyu nguyu nibyo timworeka iwacu ntimwohareka ni heza murakoze cyane twaba dushimiye Imana dushimiye nyine n'abantu bose baje kwizihiza uyu munsi kandi dushimiye yuko nyine n'umukwe wacu yaturereye neza babanye neza abana n'umudamu neza uzi kugira umukwe w'umukristo kurya ni amahirwe adasanzwe umukwe w'umukristo ni byiza cyane Imana ishimwe Imana ibahe umugisha murakoze ijambo rimwe kurangiza komeje kwihanganisha abishwa bacu twara tuzi ko tubana na Pastor Mudandi muheruka kera cage bahunze Bujumbura badusanze Nyagatare ariko tuzoza kumuvugisha nubundi kabanye korome tuzoza tugere mu rugo tukomeza tubavugisha tubakomeze muri no minsi twagize ibibazo biremereye cyane ejo twarangije ibiriyo by'abantu bane bacu abana bacu abahungu batatu bapfuye umwe wasize abana batatu abandi babiri basiga abagore batarabyara ejo bari yabaguye hari mu Kamombo nubundi muzeyi Mushenge yabaga mu Wasegege yaguye muri plane ndamwakomeje kwibona ku rubuga n'uwo mwacu neza uvukana na badata kuba twabuze n'uyu mukwe nawe n'ibindi bibazo nubwo baye bavuga ngo yararwaye nyine n'indwara ako yarakiri mutoya muto myaka 79 yarakiri mutoya cyane komeze mwihangane ico mbabwira muzogera ikirenge mu caso bavuze ko yageza senga sebanya ukuyo mpani kurimo Paulo Santi yabwiye Timote ngo impano yakomose muri nyogokuru nonoga nawe uzokubemo uzoza werekwa ariko werekwe neza Imana guheza umugisha cyane mukomere mwihangane na Museveni mukomere cyane aheza ni mwijuru kuri araruhutse kandi dushimira cyane itorero rya Shaddai dushimira abantu bose bakomeje kubatabara ubwo tuzoza tugere mu rugo tubavugishe Imana baheza umugisha murakoze cyane sawa namwe murakoze cyane tugeze kubaturanye n'umuntu umwe kandi babwiye nyine nk'abanyabyura Bwana asiwe by'ukuri mutwihanganiraho gatoya hano hari abazehe banduta kandi abakozi b'Imana duhagararanye ariko basabye umwanya kugira ngo mvuge byenda ndavuga iminota 2 mpeze abandi nabo ariko mutwihanganire ijambo rya mbere ntanze mpore umuryango wa Eliya Imana ibakomeze cyane guhagarara kwanje hano numvaga mu mutima mbifite ariko twagize ibyago byinshi bituma tutageraho aba basore bari ibyo mubyumve kandi mutubabarire kigeretseho cya kabiri mpagarariye benshi bamwe bari hanze barimo abakozi b'Imana Bishop Nkundabantu wabaye umwongere wiwe nawe yabimpamagariye ariko ndamubwira ngo nditeguye kuza kuko uyu muryango wimukira muri Zura ni wacu wahitiye guhera kuri Rafael n'abandi bose bo mu nzu cyane y'ababwari ni ukuvuga ngo muri iriya nzu yatubereye umugisha Bwana asiwe batubereye umugisha basanze data ariwe mwarimu w'ikanisa
biza gukomera biratera intambwe. Mukuru wanje abari we uba Reverend Pasteur bakorana na ba Rafael n'abandi, ariko rero batubereye umugisha, babamo imbuto yo kumenya Imana. Bavuze ko Eliya yitabye Imana, twibutse n'abandi. Nibutse Rafael, nibuka umukozi w'Imana Ruberwa, nibuka n'undi uhari Osea aracyahari. Abo bose bari intwari n'abandi bagihari n'intwari. Imana ibaheze umugisha. Hari ijambo nibutse Eliya asenga Imana, hari izina yazaga bita Imana, mwebwe ndi murizi. Nategereye abantu bose bari hano ntawarimenye, ariko kuko twamubaga hafi turi abana hayatoza, iby'ukuri yazaga avuga ngo mwimanyi. Bwana asiwe. Iyo Eliya yasengaga Imana akavuga ngo mwimanyi, yazaga imwumva cyane. Naje iryo zina ryansigaye mu mutima, zankunda kurivuga iyo nsenga Imana, kubera yuko nabikomoye kurinde ku mubyeyi wacu Eliya. Kuba duhagaze ahangaha imfura y'ibidahari Mudandi, mwihangane, naje nifuzaga yuko tubana Mudandi, turangana, twaragendanye, twariganye, twasangiye byinshi, ariko rero naza nk'uburyo babivuze natwe tuzoza kumusura. Mukomere mwihangane. Eliya Imana yamuhaye impano, ariko reka nshimire Imana ndeke kurondogora. Impano yiwe ntabwo ikomoka mu babwari. Bwana asiwe. Imana yabonye gusa yuko ari wo kwizerwa, imugabira impano. Icyo nshimira Imana nuko Eliya yakoresheje impano yiwe neza. Eliya yagiraga ibyishimo, twabanye mu muhana wari munini mu mihana yo muri Byura, ariko nta mwanzi Eliya yagiraga. Yakundaga abantu batoya, yabona batoya akabishimira, yabona bakuru akabishimira. Nuko niko twabanye na Eliya. Rero ntabuze byinshi cyane kuba Eliya yitabye Imana akava muri uriya mubabaro yaragize mu minsi. Byaraducogozaga cyane tukababara cyane kumva amakuru ya Eliya, ariko Imana ishimwe yuko Eliya yatabarutse kandi akiri umukozi w'Imana, Imana ikaba yaramwakiriye mu bayo. Amen. Ariko nimwababarira abasaza ngo bavuge kubera umwanya, reka duheze manyana yiwe nawe avuge rimwe gusa, tuconguze ubunywe. Yesu ashimwe. Noneho abantu bazavuga amagambo ariko bataregereye umuntu ugenda, ariko ko numva ibintu byose by'uyu muntu watambutse, ko numva abantu bose bari bamwegereye. Njyewe niwe manyana yanje wa mbere shingira, niwe nashingiye bwa mbere, ariko tugendana nawe mu mahoro. Tugeze aho ngaho muri Byura turaturana, inzu n'indi twarabanaga, ariko kubera kuko gukunda Imana no gukundana nta jambo na rimwe numvishije ku mwana wanje, kandi ntaryo numvishije kuri manyana yanje. Twabanaga nk'uko abana bakundana. Noneho ndiko ndabona n'imyaka yigiye kuba nk'iyanje, tukagendana tukaganira tugasengana. Eliya yari umuntu ukunda Imana, nanje tukabana mu masengesho. None kuri uyu munsi habaye ejo numvishije ngo yazamutse, ndavuga ngo sinareka kugenda naho ntagihagarara, ariko nanone ngo ndaza ku kiriyo ciwe. Imana ishimwe kuko Eliya yagiye neza kandi akagenda agifite umurongo wa wundi yagumanye kugeza kuri uyu munsi. Imana iruhuko ryiza. Urakoze cyane. Yesu ashimwe. Yesu ahabwe icyubahiro. Tuyiramburira amaboko. Ijambo rya mbere nshimiye Imana kuko mbaye mu kiriyo cya Eliya. Eliya twabanye igihe kirekire, ndetse ku rutabi wabo bavukana mu rugo rwabo, kuko abenshi baraga bicara bakavuga ngo ni umugorora. Ariko icyo nacokoyeho abacu, aba bantu biyita ngo ni abasinzira bakaducikaho, kandi twese turi bene rugorora. Bangira nka kwa kundi ko amaguru azabanza ku mutwe nyuma agaheruka mu mirambizo. Ese muriko muragira ngo muzoba bahe? Nanone ga murabanje mubuko mubaye murabanje. Kandi nije wabatunge Eliya kurutuko ndagira ngo none mutunze, nije twabanye igihe kirekire. Yesu ashimwe. Uwo mugabo twabanye nk'imyaka yoshika nko ku 40.
nk'40 twahuye nawe umuhungu we w'imfura mudandi ari inshuke. Icyo gihe Eliya yarabyaye 3 nanje nari mbyaye 2. Yesu ashimwe. Apfusha umwana wiwe asigara n'abana 2, asigara na mudandi, asigarana na se wa Sebanyana. Turabunga tuja mu bindi bihugu. Ise uyu mwana Museveni sore sinza nkunda kumubona cyane, aza kunda kugumya kunihisha cyane, kuko abakuru bazavugaga ngo wabonye se muraza bazihano rya sekuru. Ariko badaye mugende mukomere, ubwasi buza bushya bugaha ubundi. Ese muriko muragira ngo Eliya yobaye nk'umusozi? Eliya yeneye nkwiriye kumukurikira ubwa kabiri njewe. Turiko turumvikana, yari mukuru ntiyarakiri mutoya, ariko ikintu yagiraga impano yo gusenga. Hari umunsi umwe yavuye mu biraro, ngo amare kuva mu biraro, umuntu akwiriye kuvuga ibyo yabonye ku wundi, yamara kubibona akabivuga none ukazobibona ejo cyangwa ejo bundi. Apana babayumbe bagenda bacaha ngaha ngo azavuga ibyo abandi bavuze. Ava mu kirara araza asanga ndaryamye mu muhana, ngo amare gusanga ndaryamye mu muhana hakaba umukobwa wasaze. Baramuzana ngo bamare kumushyitsa, ansanga aho ati mvuye mu kirara, Imana yambwiye ngo hari umukobwa urwaye. Ati none ugenda unkoreza inkwi, numara kunkoreza inkwi ndamusengera ejo azakira. Muriko murumva? Aramusenge inkwi ndazikumanya, ngo mare kuzikumanya nkaza ngenda ntora inkwi zumye. Iriya gabahoraga bagira inkwi bakarunda zikarenga, izindi bakaruha bagashyira hasi. Ndagenda kaza ngenda ntora inkwi zumye, ndarunda mu rubunga. Ashaka umwana w'umukobwa mu rubunga, ibyatsi arabikubura. Turatarama nijoro ngo tuze kugeza mu 6:30, twe turananirwa turataha. Kandi ni ikintu jewe ntazanashobora cyane. Muzamuvuga kuri niko aho ngaho ntimuryamanye menshi, aho ngaho muze munanirwa kuvuga ukuri. Turasenga ngo nza kugeza muri za 6:30 nje ndataha. Mu gitondo byuka nza kubyukiriza inka. Paul na wa mwana w'umukobwa avuye mu ruzi yamusengeye yakize. Ati dore ibyo gana kubwiye njewe. Ati ntukuzagumya gupinga, ntukazopinga. Ngo bucye haza uwundi mugabo w'abasamu ufite umwana urwaye. Eliya aravuga ati mushyira ngaha, ubwo hari ingorane zibita. Mutanga wa mpayana. Muriko murumva? Aramusengera arakira. Kandi bari bafatikanyije n'uyu mugabo. Muriko murumva? Uyu gasaba. Ariko abantu benshi bazabagenda bavuga, bakavuga ibyo abandi ntibavuga ibyo babonye. None Eliya igihe yarageze mu gihe cyo gupfa, kandi apfuye urupfu rwiza, apfuye urupfu rw'abakiranutsi, apfuye rwa rugamba wa mugabo yatwigishije, urugamba yari ariho ararutsinze. Icyompereza nanje ngo nzobe nkawe, nanje urwo rugamba nzorurwane nzorutsinde, ahasigaye mwifurije kuko ridashira. Kandi cyongeyeho Eliya yari nkamanyana yacu bwa 4. Njewe umuhungu we w'imfura afitwe n'umuhungu wanje, afite abana 7. Ntiwumva kuko umukobwa, ntiwumva kuko namukuye umugisha. Aho uyu mukobwa wicaye ahangaha, uyu ni mushiki wanje, ni umukazana wa Eliya, abaye manyana ya data wacu. Mwene data wacu njewe tuvukana afite umukobwa umukazana wiwe, ni umukobwa wa Eliya, afite abana kandi nkabo ngabo. Mwene data wacu wundi afite mushiki wa Eliya. Muriko murumva namwe? None ngo umugabo umwe yaravuze wabatimbwa nk'uyu mugabo, aravuga bwira uwabo atewe yari yapfushije manyana yiwe. Ati manyana yanje yapfuye, kandi yari manyana yanje koko. Atugende ntukabe mabwa yanje. None gasebanyana ugende uzogumye ube manyana yacu kandi uri muku. Ahasigaye mwifurije uko ridashira. Reka twumvikane, dutanze mpore ku muryango wa muzehe Eliya, abaraha n'abataraha, dutanze mpore cyane. Ndavuga amagambo 3 nje kurangiza.
mu masaha 7 cyangwa 7 n'igice, masaha 6 na telefoni Sebanyana mubaza kuko abashyitsi baje, ambwira kuko bageze ku kibuga. Nyuma yaho ndamutelefona, numva abantu batangiye kuririmba. Icyo gihe nari Kitengera. Noneho ndavuga nti nimfata imodoka ndakererwa, nimfata uba yo ni kimwe n'izindi, mfata moto kuva Kitengera, moto ingeza hano. Nshimye Imana kuko mbaye muri ibi birori. Ijambo rya kabiri, Eliya muzi, sinari muzi. Abantu b'ino bakunda kuvuga baza gutanga ubuhamya, bagatanga ubuhamya bwa ba nyina aho gutanga ubuhamya bwa basi. Ukumva ba nyina niho bahaye bagenda cyane. Noneho Eliya namumenye binyuze kuri mama, kuko mama ni umwishwa wa Rukerana. Noneho aza kumbwira Eliya, kandi arambwira ati icyo nshaka, ndashaka ngo uzogabire Eliya inka. Sinari ndamutse mugabira inka, ariko kubera mama ndayimuha. Ijambo rya kabiri, icyatumye nkunda Eliya, nageze ahantu igihe kimwe mpura n'umubwari. Noneho mpuye n'umubwari ambaza amakuru. Noneho ambaza amakuru y'ababwari, ariko ambaza amakuru y'umuntu w'iwabo. Ndamubwira ngo simuzi. Atoya uri kurirengagiza uramuzi, nturi mwene naka, noneho ga wababwari. Je sindi umubwari. Ati mbwira amakuru wiguma kunyuza hirya. Ayo makuru arananira, kuko urumva sinari nazi. Ariko kubera icyo kintu numva ababwari ndabakunze. Numva ndabakunze kugira ngo umuntu bari bakubaze amakuru y'abo bantu, kandi utariwe. Noneho numva ndabakunze, kandi numva mbaye nkawe, kuko numvise kuko mbaye nk'abo bantu. Nje kurangiza ndatangaza haleluya. Eliya yaza agatanga, kandi abanzi nozitanga mvaye mbwiriza, ariko bene izi ngizi gusa zo kwama bene izi zo gutura umutangaro si cyane. Bankuza hano. Ariko Eliya, kandi ndarangije, twabanye muri Byura, yazagaze Iwacu ku rusengero twabagaho, ariko cyane akaza mwacu kuko nyine urumva bari bafitanye amasano. Noneho akaza agakora, agatangaza haleluya. Ariko reka mbe nkuzitanga. Haleluya, haleluya. Uwo ni Eliya, ariko mwamwumvise. Reka kandi nongere haleluya. Mwumvise Eliya? Ejo bundi ku kiriro cya nyina wagitwaza baravuze ngo nyina wagitwaza nubwo adahaye yumva, ngo ariko kuduhaye tubwiriza ngo ariko aragira gute, ngo ariko arumva. Reka kandi nawe yumve kuko yasize abantu nabo bari mu mwanya wiwe, kandi bakora imirimo kuko. Haleluya. Nuko shimye Imana kuko mbaye muri uno mwanya. Twavuganye na Mudandi, ni umuryango wacu, twaravuganye, twageze kwa Sebanya nawe n'umwana wacu, iwe nta kibazo. Ariko Imana yo mu ijuru
yatwaye muzehe akaruhuka ishimwe. Ntimugasenga Imana ngo ababyeyi banyu bazorambe baruhe bagere igihe cyo kunanirwa guhaguruka. Birababaje cyane. Njyewe mfite data ukungana, mfite data ejo bundi natiriye inkoni yo kuza nitwaza. Mfite data ahageze akwiriye kugenda, ariko azagenda umwanya wiwe ushitse. Ariko umuntu ubona nkase nk'uku kwane nkaryama, abahungu banje bakwiriye gushima Imana kuko sindabagora. Kuri ubwo ngubwo Mana yo mu ijuru iheze umubyeyi wacu yarimuhaye iruhuko ryiza. Turi kumwe turarangije. Haleluya, haleluya. Amazaro akava ngo nuko mugabo wa mama, ngo nuko mugabo wa mama. Haleluya, Imana mu ijuru bagire neza. Ngaho ugire ibihe byiza. Murakoze cyane. Amagambo haleluya, haleluya. Amasasi twayatwaye agomba yitwaye kubera ko pasiteri yageze hano Murambya. Ntiwogera hano ngo uviremo aho ngo inudenza haleluya kubera ko wari wahageze. None kambaza ikibazo mwebwe mwize. Ese haleluya nko mu Kingereza zivuga gute? Nukuvuga ngo ni original. Bezimana icubahiro. Bezimana icubahiro. Amen. Arakoze. Ndi buvuga amagambo makeya atari burambirane, kandi ndizera ko ngerageza kuyahina rwose. Rugorora reka maze nkomara impungenge abasinzira. Urabizi ko bavuka kuri Rugorora, ntabwo bajya kure yawe nk'abari we ahubwo watekereje ko bari kure yabo, ariko bari kure ya Rugorora kuko nta waba kure y'umubyeyi. Ngira ngo icyo kintu kumbaze impungenge. Bishop Imana imuha umugisha ku itariki 8 no ku itariki 9 twabuze abantu bakunda kuvuga ngo twabuze abantu b'ingenzi. N'uruhinja burya ni ingenzi kuko umuntu aza mu gihe cye, ariko twabuze abantu bwa nyuma kugira ngo umurambo ugende bizakorerwa Kitengero. Ubwo mbyibutse ndabararitse muzaze tuzabane mu gusezera Kabarure. Ni umwami wacu twese kuko niyo groupema yonyine y'abanyamurenge twagiraga. Hanyuma icyari gitumye mvuga icyo nuko Bishop kabaye kabiri ajya kuri moto atabara mu myaka 70 nimba ndaketse ni 76. Biragoye cyane umuntu w'imyaka 76. Rimwe umuntu yambwiye ko bamubwiye amakuru ko umuntu arangirije kwa Mama Rusi ashaka aja junction. Bishop ngo ahamagara abantu bamubwira ko umurambo wabwejeje muri morgue ko batashye. Afata moto, abona gufata imodoka kandi ubushobozi bwo gufata imodoka arabufite, ariko abona moto irihuta. Afata moto kugira ngo atabara abo bantu bahumurize. Ndizera ko nubundi ntiyari yagiye gucuruza Kitengera, ntiyari yagiye guca urubanza rundi, nubundi n'urwo rubanza rwo kudeplacer cyangwa se rwo kwimura umurambo wa Kabarure yarariho. Bishop Imana iguha umugisha. Uzi ko icyo uvuze ga nanjye ngiye kukiuririraho. Wavuze ngo mukecuru yaravuze ngo uhe Eliya inka. Noneho nanjye ngiye kuvuga nka perezida y'abasinzira Museve azaguhinga. Kubera ko yamaze kuvuga ngo bamubajije amakuru y'ababwari ngo yumva bayo mu bwari. Nanjye ndabona nyine uri umubwari, haba no ku mutima ndabona uri umubwari. Imana iguha umugisha. Reka dukomeze. Birasanzwe mureke mbabwire ikintu kimwe gusa nkundira urupfu kimwe, ibindi byose ndarwanga kandi runtera ubwoba, ariko ndukundira ikintu kimwe. Ntimubona Eliya buriya yaravutse, ababyeyi baravuga ngo itariki avutseho niyi, itariki yashatseho barayimenya, dutura tutazi itariki azagenderaho. None
umugambi Imana yari yaraduhishe urupfu rwaje kuyishura tumenya itariki yapfiriyeho. Ntimwumva ko urupfu ari rwo ruzaruduha kumenya umugambi w'Imana? Ni icyo cyonyine ndukundira, ibindi byose ruzarutugirira nabi cyangwa ruzaruturenganya. Ndi buvuga amagambo makeya atari menshi. Umuntu abaho gatatu. Umuntu abaho tutaramubona akiri mu mugambi w'Imana. Imana igategura imirimo, yamara gutegura imirimo uwo muntu azakora akavuka, yarangiza kuvuka agatangira gukora ya mirimo yiwe, akayikora yayirangiza. Icyo gihe nicyo gihe tuzi ba Eliya, nicyo gihe tuzi ba bishop, nicyo gihe tuzi ba pasiteri, nicyo gihe tuzi ba mama na ba papa. Iyo umuntu agiye n'ubundi asubira mu ibanga ry'Imana, ariko itandukaniro abagiye mu birori, kuko mu ijuru hariho ibirori cyangwa se hakabaho igihano, ariko byombi ni ibirori. Ngiye gushima Imana yaduhaye umusaza watubereye umugisha akadusigira umuryango. Ndayishima iyo Mana, ndashima Imana ko yamuduhaye kubera ko nta kiguzi twatanze. Ndashima Imana kandi ko yamuturindiye. Nimuzaza mubona umuntu afite imyaka 76, ntimukaza mugira ngo nta ntambara zabayeho, ntimukagira ngo nta ndwara zabayeho. Ibyo byose byabayeho, ariko Imana iramuzigama kugira ngo ageze kino gihe. Turashima Imana kandi ko yamuhaye kugira ngo ace nk'umuryango ungana n'abantu muhaye mubona hano imbere yacu n'abandi batahari. Mwanyemerera tugaha Imana amashyi kubera icyo gikorwa cyiza. Nanone ndashima Imana kubera ko yamucyuye, yamujyanye mu gihe cyayo. Ntawe ari kwigisha, ntawe yagishije inama, nta n'uwo yari kubwira. Yabonye yuko imirimo yari yarateganije akivuka ko azakora yari yayirangije. Imana ishimwe kuri ibyo bikorwa ko ari bine. Reka nshimire abantu. Mu gushimira abantu ndabanza nshimire umuryango mutoya wa Eliya. Muri abagabo, kubera ko gupfusha ni bisanzwe, ariko kwibuka si bisanzwe. Uko abantu bose muhaye umuntu abaje nuko mwabitekereje mukabishyira mu ngiro. Iyo mutajya kubishyira mu ngiro nta bantu baba baje. Kandi n'aya magambo yose meza ahumuriza mwumvise ntabwo mwari kuyumva. Ndabashimiye, ndetse na pasiteri wagize blockage mu nzira, wafinanshije cyangwa se woroganije igikorwa cy'umuryango, nawe ndamushimiye nubwo ataragera aha ngaha. Hanyuma icya kabiri ndashimira abantu. Mu gushimira abantu biza bigora kugira ngo ushobore kuvuga abantu bose, kuko umuntu yubakiye ku mbaraga nk'ubushobozi bukeya. Ninjya gutangira kugenda mvuga ibyiciro ndananirwa, njye kugisiga ibyiciro by'ingenzi. Mwababyeyi mwe mwinjiye mu gikoni, ariko byose bipfira mu nda. Kwa kundi mwaza mubona abantu barira, iyo umuntu azarira ariko bamubwira ati umutsima uraje, akabanza akaba nk'utuza gahoro, akaryaho, yamara kumanyuraho akabona gukomeza, kuko byose bipfira mu nda. Ndabashimiye. Reka mvuge ngo nshimiye abantu bose badutabaye kuva ku itariki 9 kugeza uyu munsi. Icyicaro cyanyu perezida w'agasinzira ku isi yose kugira ngo bazabivuga. Rero inshingano tuba twamuhaye yazikoze, ariko akora no kuzindi, nta mpamvu wari kuduhaguza kubisoza rwose. Rero reka tubashimire mu izina ry'akarere ka Kayonza. Turabashimiye abaturanyi, itorero rwose. Gasinzira uraha natunga amaboko ku mushumba uyoboye Eshagaye ku mirimo bakoze. Twajyaga mu gikoni turakoze, buri muntu wese agomba kubigiraho umutungo w'amaboko. Mwarakoze cyane, turabashimiye. Rero rero mwese muri aha turabashimiye ku bwitange, dushimira Sebanyana ku bikorwa by'incuzi ukora. Iki kintu ntabwo twakucyitabira mu bijyanye n'amategeko y'umuhana wa hano, bitewe n'uko Sebanyana ari umugabo. Uyu ni umugabo rwose azaganduka mu muryango. Niyo mpamvu twabyirengagije, twemera amakosa ku bayobozi, turibuze kwisigura. Ikiriyo cyaha cy'umuntu waburiye hanze ya Kenya kiba ku cyumweru, ariko kubera Sebanyana twakubashe, nawe rero ukomereza uwo muryango. Rero reka dusaba abantu ko Agasinzira bari hari inyuma bazane soda kugira ngo twese tuyisangire. Ikiriyo cy'umuviri wacu tubagikuye kuko perezida yarabivuze hano Kenya. Wenda tuzakomereza n'andi kuko ari mugari, ni munini,
umwana we kumushingura yari kuba hano ariko kubera impamvu z'imyanya n'ikibuga cy'indege atagenda cyangwa se indege tuzabaye ngombwa kuba hano ariko ikintu tuzakomereza muri Amerika ariko twebwe mu Kenya turagikuye bitabujije